Niba umukobwa ngendera mubonye inshuro irenze imwe ahagaze munsi y'akabari n'ashaka kuvuga izina kwano kandi Nyamirambo inshuro irenze imwe yakoraga ikizo saha kandi hari ahantu tuzi ko habaga yego habaga kwako ikintu icyo giye yakoraga uwe ni ikintu yarishishaga cyane yarazaga akavuga ngo uyu mwana ni Bruce Melody twamubyaranye noneho kwa kundi habaga ari nk'umufana wa Bruce Melody ushaka kuwenda mukunda cyangwa se agera gute akihangana icyo kibazo cyabayeho niba avanyemo nk'igihumbi mu mufuka akamuhereza atakiragera umugurira amata umukobwa nicyo kintu cyaje gisigaye kimutunze none umwana utujije imyaka zenguruka gute muri studio ibyagiye bavuga yuko atari nuza wenyine ushobora gukora mubongejeho cyangwa se atari we ushobora kuwara munyunyuje ibyo byo nibizwi abitwaga ba producer bande bose bakoraga muri zo studio bose bagerageje kugira ukuryaho bakikomereza ubunsi Bruce Melody abaye igitambo cyo kuba atazi neza yuko uramwana ruwe cyane ko n'umukobwa ushobora no gusanga umwana mwana atanamwemera cyangwa se Melody nawe avuga ati umwana naga ari uwanjye abandi se bitwa ko ari insina ngufi umunsi kujya atavuga ngo wenda ngo ashaka kuba umwana wenda ari uwa nuza ngo ariko atari uwa Melody kuki ndacya numva wenda avuga ngo iki cyane ibyo arimo mushaka kwitwaza ngo umwana ngo nyina ngo numenye umwana yeza cyangwa ngo nyina ngo numenye ngo umwana ngo niba ari ngose ibintu nk'ibyo nama mvuye yo gushingiraho nimwe hari kubera kuri amukobwa nawe niba yarabaye nka baba ndi sisigaye numva bise ngo kibakwire ndabyeka mbivuga gutyo nge numva bivuga buhuri imihanda ariko umukobwa nawe ushobora gusanga ne kano kanya umwicaje hano ukamubwira ati tubwize ukuri koko ushobora guhamyije na kwijana yuko Bruce Melody ari guteye inda n'ukuri ko Imana ashobora kuba yarya indimi kuki uyu munsi umuntu witwa ko yamurereye uriya mwana uyu munsi we najya numva agira ikintu abivugaho n'ukubera iki kandi nawe n'uyu munsi ahari umukobwa muryamanye ku itariki 10 na zingahe z'ukwezi kwa kangahe turimo urumva agiye kubyara ku mezi 9 umwana avukira amezi 9 akabyarira 5 aje abyariye amezi 12 uwo mwana hari kiri kiremwa muntu uzi kibyara gutyo Zeriko umeze neza cyane wese mu Dream TV Maisha Entertainment and also uherere mu bice bitandukanye is what it is mana y'Rwanda igiheza gira ibintu sho kugenda bimera fresh nimba bitameze neza n'iki cyo kugira ngo ukore usenge imana n'usho kugenda bimera fresh bizagenda neza cyane no mushya kuri subscribe like share na comment itutona gatano kuri gatano it is what it is amakuru abahara bari menshi cyane cyo kwa tuganira n'umuntu bita Muhire Jason gakegake bintu byamaje guhindura isura showbiz amatika meze nabi cyane tutatuje ngo tubahereze ibintu bifatika turakakire kuri Dream TV na Maisha Entertainment yego maze fresh ni fresh cyane kibuga kimaze guhindura isura ibintu bikomeje kugorana ndakeka nawe uri kubibona uyu munsi harazamo showbiz ejo hazemo iyobokamana ushavemo iyobokamana hazemo ikimana sige mbonazamo n'inzoka noneho noneho dukubita tubangura umuntu bitagahongayire yego muri no mise nawe baramumereye nabi imihana yawe yari yamunyereranye nyiragora bibonye ibintu byagahongayire wowe wabibonye gute dukubita tubangura ibintu byagahongayire rero ikintu biteye njye nago nigeze iriya kese nago nigeze nyinjiramo cyane kubiteye nuko cyambere cyo ni ibintu bigaragarira amaso ura mukobwa asa nk'umuntu washobora kuba yarishyuye mu buryo umwe cyangwa ubundi abivuge neza bivuge turi umwana w'umukobwa yarishyuye bite nuko yarishyuye kwa kuburyo bigaragara kuri mukobwa urabona ko unamurebye physical appearance afite inzara afite inzara ikindi rero ko umuntu ushobora kuba yamuhamagara kuri YouTube akamubwira ati ndagweza 5000 cyangwa se ndagweza 10000
uze nubundi ukreye ikinyoma cyangwa se uvuga yuko wakoze ko ari negahongayire uvuga iki nyine uvuga ibintu ibi nibi nzi neza ko nawe ubwawe nago wayangura mutsi yakeneye yego kandi uri ufite uburenganzira bwo kuzejo yabona ko yagoza amakosa akongera kabana ngo barancutse ngo urabona ngo nyine ngo bamaye amafaranga ngo kandi ngo ikingwiki ibintu byo urumva ko rero ari negahongayire ntago navuga ngo afite ibyiza afite nibibi byose biravanze nk'umuntu wese ariko nago navuga ngo iby'inzoka ngo yabanaga ngo nayo ngo yambuye ngo soka hanze nyine umva ko ari mutuntu tuducakura tutuntu ariko rero ngiye maje kubona ko bana kurikira bino bintu samutama bafitemo bakunze wadimutse cyase n'abandi bari kutureba usigaye ubona abantu basigaye bari bino biganiro kirango nawe ugenda ubibona yego akantu ko gushyira amenyo urabwenge kagenda kagabanuka kubera ko ibintu byari negahongayire wabonye ko abantu bagiye bavuga ngo uramwana w'umukobwa uburyo yabivugagamo we ni ahantu yakoze bwa mbere ahantu yakoze niho ngo yari kugaburira umwana ari gusavinga ibiryo gagarutse ngasanga inzoka ngiri ku meza ariko ikintu gisekeje ni uko abantu babifasha agahita bihuza n'ibintu byari negahongayire bivuze ko abantu ntibabarebye n'ikiganiro ngo kinarangire yego ahubwo bakagendera mu kigare umuntu wakoze title waca no runaka ugasanga bari kugenda bakabira bakumva ko ngari negahongayire ngo niwe ngiwe ngo hari inzoka ngo bafite ibintu by'imyuka mibi ariko mu by'ukuri birebye abantu buryo baba bagendeye mu kigare dusanga ari ikibazo ahubwo rero ikintu nshaka ngo tuvugeho cyano ziri gutegura nk'ibintu warabonye kuri ndimbati ngo umwana wa ndimbati ngo sabe ngaragarutse gahongere nawe inkuru ikabisokeye ahantu hamwe nica nimwe ariko ugasanga nyine abantu baraje ubundi ni ikibazo cy'abantu ngira ngo cyane yashyizeho kiriya kiganiro tunababwiza ukuri naje kuganira n'undi muntu umwe wari uhari ariko wari uri ku ruhande cyangwa se wari behind of the camera turaganira ndamubona atari ko se mbwiza ukuri kuko urabizi ngiye niciye kuri kamera mvuge ku kintu kiri cyangwa se uko nyibona cyangwa iyo ngiye kuvuga kuri kiriya kiganiro mba mfite ne kuba narabanje nkareba umuntu kandi kureba umuntu nyine bibanze kugira ngo ubanze urebe mu maso ye aragaragara ate yego kuko ari ukuntu umuntu avuga nyine ukabona ko nyine mu maso ye ukabona ko afitemo ikintu cy'igihunga icya kabiri imivugire ye aravuga ate hari igihe ushobora gusanga umuntu hari abantu bajyaga bagira ubwoba ugasanga kudidimanga ko nyine bigise bigaragaza ko yagize yakoze icyaha ikindi kintu kiba gihari ni kimwe hari ukuntu ubona ko umuntu adatuje mu mutima we ubona mukanya ameze gutya ukabona ni nk'umujura ugiye kwiba inkoko ukibaza ibintu ni ibiki uriya mwana rero nawe ikintu kigaragara cyo ni kimwe ni ibintu ushobora kuba byarateguwe kubera yuko niba mukoresha ikiganiro reka nukanya uramutse umushyize hano ukamubaza ngo ese koko uyu mwana ibintu yavuzeho bihagazeho nawe yahita akubwira ngo uyu mwana ibintu yavuze kubwo mubibaze koko niba bihagazeho icya kabiri ni kimwe iyo kese nyihuza niyo uriya mutipe nanone bafashwe nanone siti ni cano zimwe nica nimwe urumva ariko urashaka kugira ngo niba ari wenda ngo twashatse ko kumukomanyiriza wera na review cyangwa se ibintu ni cano zimwe nyiravuze ko ni cano zimwe nabyo tuba dushaka ahubwo tuba dushaka ngo abantu barebe ibintu nabo bashyiramo akantu k'ubwenge none uwo muntu ukora ibintu aza kuza kubeshya abantu bari kubiha attention babyihorere nanjye nimba ndi kubatuburira nimubirebe n'undi wese uri gutubura nimubirebe ahubwo uri gutubura za kagabura abantu ibintu biraho bidafatika biraho biciriritse ugasanga abantu babitije attention yego sabe ngo yaje aravo ngewe rwose icyo impamvu ujya ndirinda buriya ngiye mfashe umwanya nkicira gutya ku ntebe rwose nkavuga ngo ngiye gukora ikiganiro kuvugira ku yindi cyane ibi nibwo bwa mbere mivuzo nashaka wenda ngo ngewe ndicara nkavuga ikintu uko nyibona cyangwa se uko nyumva ariko 85% nibyo ngiye mvuga aba ari ukuri simba mbeshye none se reka nkubaze dukoresha imibare n'ibimenyetso koko uriya ntabwo tuzi neza ko yari sabe niyo munsi ariko bikonfirime ntabwo yari ijana ku ijana igihumbi uriya ntabwo twe turize ko ari sabe ariko twabonye umuntu bavuga ko umuntu yaguye akajyanwa kwa muganga ndi kuvuga uriya wakoze ikiganiro ariko babonetse ndi kubihuza nyine n'iri yasaga y'uriya mutipe waje nyuma ntabwo tuzi neza ko niba yari sabe nicyo kimwe cya mbere icya kabiri na nyir'ubwite ntiyaje ngo avuge ngo iki cyaha ndakemeye cyangwa se bino umuntu yari we ariko mumbabarire ki banyarwanda nabyo twabonye icya gatatu cyabayeho ni kimwe abitwa ngo ni uriya ngo ino ndebe wakoreyeho kesi cyangwa se witwa ko ari we wateje karaka iriya saga yose n'uyu munsi bari gukora ibiganiro
babonye ko cyano bayigarutseho barishimye rwose babona kamwenyu ni kose babona akanyamuneza ni kose mu maso yabo bibereye mu gukimo kwikorera ibiganiro iya kesi bayivuyeho uwitwaga ngo ni narangiye ariko inshuti yakadasoka yitwa Murunyisabe nigeze azanga rike yagira icyo abivugaho yarabiretse ndetse baje no kumugira ute kumubwira nabo imugiye yajyaga kumva space yitwa Godfather kuri Twitter nabyo byabaye ikintu cyose gikomeye ikindi kintu nyuma cyayo babonye ko saga igiye gusa nkaho isiba cyangwa se ivaho bazanye uriya mutipe ushobora kuba kanura nkanuza nka Sabe cyangwa se bashaka n'utunete ushobora kuba tumeze nk'utwa Sabe kugira ngo bafate ya story bakomeze bayikurure bayitize umujyo niyo mara kuyikurura ahubwo abantu bakomeze barangarire kuri bo ariko bira bintu nje sinigeze mbivugaho nani nguru nabikoze uko ndumva nako nafata umwanya ngo ngere nkore none se reka nkwere ngo macango tunabikoze uko abantu bavuga bakanigarukaho utize umurindi ibintu nkabiriya nawe ugaragaje urwego rwawe kubera uko reka nkwere ko ibintu kuna abantu bigarukaho umunsi yashize bwo abo bantu bazanye izo saga sibona none si nabonye wazana ngo umukobwa ngo wandimba ati mukuru umukobwa niba hashize kabiri cyagatatu tukabona ari kwiriza kuri kamera nase savuze ko ari prank yarabyivugiye byari ibintu bifakinze ari fakinze n'ese ubwo ibyo bintu nibiki kandi menya yuko bari bino bagomba gushyira amakara kunyarwanda umubare mwishi w'abantu benshi baba kuri sino mbuga nkoranyambaga benshi bibanyira mushyushya niwandi babona ikintu ubwo we akakurusha kuba ariyo nkuru nkawo yarahari cyangwa se nkawo icyo kintu yarakiriye ariko nanone tunenga abanyamakuru kubera ko abanyamakuru bareba intro y'ikiganiro ngiye nimba kene nakoze ikiganiro nkakizi turawe nambahaye bitewe na story hari hano hanze cyangwa se n'ikintu kiri gutrendinga nkakora inkuru ikaba successful muraza mukareba ka intro gatoya mukajyana amakuru atuzuye ahubwo mukajya kwibaraguza bafite umwanya se ikibazo ni ikihe ikibazo nuko benshi na internet bafiteho kubireba byose wigeze wumva umuntu uvuga ngo abanyarwanda mabagaburira ngo amatiku cyangwa se ibintu biri aho by'ibicupuri ahubwo ikintu kizaho nose nge bukeye bwaho irankuru ya Aline Gahonga risohoka nabonye cyane ikora ngo Aline Gahonga irenga inzoka ngo kumeze bikini biki ibintu birashoboka ayo kiganiro cyarabwo cya 2020 ngo kibaza umuntu warebye ikiganiro kiriya barangije ikiganiro cyanyuze kuri acano akakirangiza arabizi neza ko atari batavuze inyo nzoka ko yabonetse kwa Rene ugasana abandi nabo basi bagendera mu kiganiro kibaza irizo barizo tubiveho imihanda yakomeje guhindura isura ibintu byakomeje kuba ibindi bindi nabonye umuntu wita Bruce Melody wa mwana mukobwa bivuga ko yateye nda imyaka 17 nawe yaje gucurika ikibuga ariko nani ikintu kibabaje nuko ari ibintu byakera byabayeho uramwe na mukobwa azagataka na Godfather akamukosha interview bafashe cya kiganiro bakoranye ubushize bakigaruye bashaka gushyira hasi Melody twibaze tuti uno muntu wakoze kiriya kiganiro cyabafashe kiriya kintu akakigarura n'abandi bakabona bitangiye kurwa gata babifata bakabishyiraho bantu bagamije iki cyangwa se bantu baratekereza iki nyine ubwo urumva ko bikwiye nugwarane uburenganzira bw'uwo mwana nushaka gushyira hasi Melody we bitubona mu yeshusho cyambere cyano nge mbirebera mu buryo nka bubiri cyangwa se butatu cyambere cyo ari kuba wateguye cyangwa se wagaruye no video hari purpose icyo ashaka kugeraho icyo ni kimwe icyaka rushaka kuba watekereza uko Melody ashaka ko yarasohoye indirimbo akeneye kugira ngo abantu bakomeza nyine aba akuru attention nyine ku bantu nyine iyo ndirimbo ishobe nyine ikomeza irebwe ndetse niba ejo bundi byarabaye ikibazo yuko yujuje miliyoni uyu munsi kaba yamaze kuza miliyoni hafi 2,500 urumva ko Stine cyagiye tuvuze uvuga ngo umuntu reka tukomeze tumutindeho na ya trend y'indirimbo nayo ikomeze zamuke ibyo bizatuma witwa BN na wareba yuko indirimbo wamutamagize uti afite audience ni ukuvuga ngo iriya saga cyangwa kugarura biriya bintu ni Melody waba bigizemo uruhare ntabwo ari Melody kubera ko Melody we yego mu biganiro byashyize cyangwa se Melody yajya bigarukaho kenshi aravuga ati niba kuko uyu mwana w'umukobwa yararenganye nta nzego z'ubutabera zihari azaze dupimishe DNA ibyo warabyibuka ariko umukobwa nawe reka mbikubwire neza umukobwa nawe yaze kugaruka avuga ati ngo umunsi ngo kujya gufatisha ngo DNA ngo arageze ngo ndamubura ngo sinzi ngo yari yagiye ngo tuburana gutyo ngo birangira ngo nanjye ngo mbisubitse iyo ni impamvu se yo kugaragaza cyangwa se ni impamvu yo kuba umuntu yashingira avuga yuko yabuze umuntu ngo ajye gukora DNA kahe tuzi neza ko
abantu bashobora kuba bazi bira bijyanye no gufata DNA ushobora kuba anayifata ikanamara n'icyumweru cyangwa sibitsa ahantu mu bubiko bufite ubuziranenge kuryo ubwo bugenza cyabwa kurikirana cyane cyane n'imwe umukobwa avuga ati ngiye yashobora kuba arane ninda iyo myaka na 17 itaruzura n'ifite 15 umukobwa kongera kwiyemera avuga yuko meroda murusha imyaka 5 uyu munsi urumva kwa kubwo ugiye kufata muri cyo gihe yamutereye inda yavuga ko arafite 15 ushaka gutubara ukongeraho imyaka y'uyu munsi ishize wahita ubona umukobwa imyaka afite ari hagati gutyo za 20 gutyo n'umunani urumva ko ubwo melody bwo niba murusha imyaka myinshi ubwo niba ari 5 ubwo itufata muri za 32 gutyo ni muri orange nirese mbwiza ukuri uriya mukobwa hari ikindi kintu uzakora ntacyo na waromoze dusubiye inyuma aho igiye abonanaga na melody ubwo yakoraga iki yari umunyeshuri niko abivuga yari umunyeshuri uhora muri za superlevo uzenguruka mu bari batuye mu marembo ya nuza hano inyamirambo hose superlevo nibyo nibizwi bari batuye ngo mu marembo ya superlevo niko abivuga none umwana utujije imyaka zenguruka gute muri studio ibyagiye bavuga yuko atari nuza wenyine ushobora gukora mubongejeho cyangwa se atari we ushobora kubara munyunyuje ibyo byo nibizwi abitwaga ba producer bande bose bakoraga muri zo studio bose bagerageje kugira ukuryaho bakikomereza ubunsi Bruce Melody abaye igitambo cyo kuba atazi neza yuko uri amwana ruwe cyane cyane ko n'umukobwa ushobora no gusanga umwana mwana atanamwemera cyangwa se Melody nawe avuga ati uyu mwana ntago ari uwanjye abandi se bitwa ko ari insina ngufi uyu munsi kujya atavuga ngo wenda ngo ashobora kuba umwana wenda ari uwa nuza ngo ariko atari uwa Melody kuki ndajya numva wenda avuga ngo iki cyane ibyo ari muje mushaka kwitwaza ngo umwana ngo nyina ngo numenye umwana cyangwa ngo nyina ngo numenye ngo umwana ngo niba ari ngo se ibintu nk'ibyo nama mvuye gushingiraho nimwe hari kubera kuri mukobwa nawe niba yarabaye nka baba ndi sisigaye numva bise ngo kibakwire ndabyeka mbivuga gutyo numva bivuga buri imihanda ariko umukobwa nawe ushobora gusanga ne kano kanya umwicaje hano ukamubwira ati tubwize ukuri koko ushobora guhamya ijana ku ijana yuko Bruce Melody ari guteye inda ni ukuri kw'Imana ashobora kuba yarya indimi kubera yuko kano kanya nta cyemeza kuko akavuga yuko baryamanye ariko se nyuma yo kuryamana nawe niwe muntu wenyine wari baryamye muri icyo gihe ariko hari abantu tamenya iyo mihanda twayikatagamo twari duhari kuki ategera nuza ategera nde Ya. Papa. Yategerane. Reka no kuvuga mu cyane. Tubwira abanyarwanda amenye ukuri. Bara abatipe bagera muri 4 gutya. Kandi bose bashobora kuba barangize gute barabongeje nyine barasogongeho. Icyakabiri cyari kimwe. Uwo mwana w'umukobwa niba ashobora kuba yarasambanyijwe. Ntago tubihakana cyangwa se ntago mbihakana. Ubwo icyumba babikoreyemo nacyo kuki atajya kivuga ubundi ko cyari kuri iyo studio ntago bagiye kure umva ko nihandi bakoraga ubundi hariya kera ukuntu bakoraga umuziki no kujya muri studio niba ukeneye kwibeta ku ruhande ko Melody ibyo bintu yabikoze byabayeho ntago narimo ntago ndi umugenza cyangwa ntago ndi umushinja cyangwa kuko uvuga ati byarabaye ariko ibivugwa urumva ko nawe bizi ko byabayeho ibyo rwose byarabaye umwana niba ashobora kuba nyine yagiraga ubuntu butiza urugi ubwo buntu nyine yarabugize bwabyaye n'umusaruro ubwo reka twishimire ko afite akana hari n'abandi bababuze kandi babakeneye ahubwo wenda ngiye cyose nari nagize urumva irasaga yabayeho Melody nabivugaho ku kiganiro yakoranye na Emirene aravuga ati uriya mwana w'umukobwa azatujye gupimisha DNA abantu ntibakabashuke ase kuki ngira ngo urabyibuka iyo saga yabayeho binakrozingwa muri ubwo buryo kuki uyu munsi umuntu witwa ko yamurereye uriya mwana uyu munsi we najya numva agira ikintu abivugaho no kubera iki kandi nawe n'uyu munsi ahari kwa ko bivuga ko uriya mwana yamaze gusa nk'utereranwa kubera n'ubushobozi buke bwa nyina cyangwa se bw'umuryango wenda muri rusange kwa ko n'umukobwa byari n'ibyakera umukobwa wajyaga bamutera inda mu rugo agahita bamubwira ati rero usanga nde umugabo waguteye inda umukobwa nawe byaje kugira uti bye nuko byaje kumugendekera ariko haza kuboneka ubundi buryo bumwe cyangwa ubundi umwana yitabwaho kuki iyo mfura yo batajya bavuga ati uyu mugabo yakoze ibintu buri mugabo wese atakora nawe tumugenera ishimwe
Ese kano kanyo umukobwa ari hehe? Mu gihugu cya Uganda. Akora iki? Ubwo niba ajya kurangura wowe nibwo duka dutegereze dutegereze imizigo azazana. Nyamuneka niba uvigira amapantaro nange ndakenye mfite amafaranga make uzame ku mapantaro nigurire. Twikomereze. Tugaruke rero kuri caniba yagaruye kiriya kiganiro. Kagendera kuko hari trend ya melody, melody urumva biri kuvuga ko yaguze views. Na mukobwa rero nacyo kuvuga atagaruye kiganiro. Akaba ari n'ikiganiro noneho gishobora kuba cyatekinga umuntu dawone. Buriya yikoze ikiganiro. Tuvugisha ukore. Wakoze ikiganiro ariko urabizi ko icyo kiganiro gishobora kurangiza karere y'umuntu cyangwa kikarangiza ubuzima bw'umuntu. Ni ibintu udafitiye fact cyangwa n'ibyo umuntu ariko kubwira. Niwegeye uruhande rumwe wafashe ibyo uruhande rumwe nibyo uje kuza kuduhereza twebwe. Uragira ngo twange umuntu cyangwa tuve ngo runaka ngo buri ya gutsa na gutsa nagara umuntu mwiza twange umuntu azira ubusa. Mu byo kurumva icyo gihe niba harimo ikibazo. Buri umuntu bita Godfather asa nkaho yase we abikemura neza aravuga ati ngiye na ruhande nzogera gufata na muntu nzogera kuvugira kandi koko niko byakakwiye kugenda kora kuraza umuntu araza akagutekenika cyase akaza akakumvisha kuntu yarenganye ukuntu yahuye n'umuntu umuntu akamwangiriza ubuzima yego abizi neza katari byo wari gushaka kugira ngo amenyekane cyangwa se ari no gushaka kugira ngo kwangiriza izina abana mwishye byose ni ibintu bishoboka ubwo rero birasaba ko natwe rero abanyamakuru cyangwa se nabandi bose tuzakuza kuba maso cyangwa se nituze no kubogama Ken ushaka kuba umukobwa wenda uri kumuvugira cyane gera ndi kumuvugira kuko nago bira bintu ngemba nabishyigikira niba umukobwa ngendera mubonye inshuro irenze imwe ahagaze munsi y'akabari n'ashaka kuvuga izina kwa hano kandi Nyamirambo inshuro irenze imwe yakoraga ikizo saha kandi hari ahantu tuzi ko habaga yego habaga kwako ikintu icyo gihe yakoraga uwo ni ikintu yarishishaga cyane yarazaga akavuga ngo uyu mwana ni Bruce Melody twamubyaranye noneho kwa kundi habaga ari nk'umufana wa Bruce Melody ushaka ko wenda mukunda cyangwa sajya gute akihangana icyo kibazo cyabayeho niba avanyemo nk'igihumbi mu mufuka akamuhereza atakiragera umugurira amata umukobwa nicyo kintu gya gisigaye kimutunze urumva inkuru igeze gusohoka cyangwa se amafoto yasohotse bafatirana uwitwa Bruce Melody asohotse nawe mu kabari nashaka kuvuga kandi Nyamirambo agahungishwa nabwo nabagize ivute n'abari bamucungiye umutekano yego uwo mukobwa wese uko yari abarengeje avuga ngo byanga bikunda reka nayo ngira gute nshaka kuryo nanjye musebya ariko ikintu cyabaye uwo munsi Bruce Melody icyo bakoze wenda bamurinze itangazamakuru baranamutwara ndetse biza no kuba ngombwa ko umukobwa w'icyo yakoze yagiye ku modoka yagombaga kugendamo arambikaho umwana haza kuba kwinginga yego kugira ngo umwana asore mu biganza byande bya nyina ubwo ibwo uko nuko ibaze nk'uwo mwana naramuka kuze wenda ari mu kigero wenda nk'icyo ngezemo cyangwa se ari mu kigero wenda cyo wenda nge mfite urumva bikazanga umwe akabona nk'ayo mafoto nyina yamushyize ku modoka saa munani z'ijoro tukabona ubwo twumva amafoto ngo yamugiye kumushakira muri studio man ariko ibaze nk'izo nk'iyo case yonyine nese nka Bruce Melody waramutse kano kanya aje akavuga ati okay nanjye niba wenda nanjye niba waransebeje nanjye bagira nanjye baguha igihano cyangwa se bagucemo izabo y'amafaranga urawe yamwishyura iki yamwishyura iki se yamwishyura iki niba tuzi neza ko no gusebya cyangwa se guharabika umuntu mu ruhame nabyo hari itegeko ribihana urawe byamugenekera gute uriya mukobwa yego yari umwana ibyo nindi ngiye kuvuga mu kanya niba abantu basasha baraje bagakora indirimbo muziki ukabananira yari umukobwa mwiza yari umukobwa ugaragara neza n'uyu munsi umukobwa niyo wamutereka hano umukobwa agaragara neza kandi ni mwiza pe niba arakoze umuziki bakavuga ati Sasha dukunda mbese dukunda uko uteye cyangwa se dukunda uko ugaragara ariko nago dukunda indirimbo zawe urumva nibyo bintu binyine bikuba kwa kora mukobwa ntabwo ari kuzanga akora umuziki ngo bikunde nta bushobozi yari afite nubwo ku giti cye ntabwo yari ariho uze gushaka muri thumbnail ukora ifo ushakisha amafoto nibura ushyiremo turi ifoto ya kera ureke ukuntu yasaga ureke ukuntu yagaragaraga nyine ni ubuzima nanjye ni nk'izo foto nanjye nari mfite urumva ariko abagerageje kwitaho
baravuze ati rero ndabona umuziki ugiye kundana n'amafaranga ngushoramo ndabona ni benshi bigakubitaho nuko abanzi bo mu Rwanda benshi bamwe bari abakene ubwo bitwaza yuko bafite izina ubwo gashaka kukubangamira kwe n'izina rye abo basasharo baje kubivamo bigira mu bindi niba baragiye kwicururiza imyenda niba baragiye kwicururiza iki agiye kuba batenganya babibonye se nago byo nago mbihagaze icyo nzi neza cyo nuko numvise ko yagiye kugira ute yari afite ibintu by'amashopi y'imyenda acuruza hano y'abakobwa mu mugi nta kindi urumva hari abakobwa menshi mani bari bafite byinshi byo kuba bagomba gukora ariko baza kubihagarika avuga ati ibintu turabona birimo ubugome bwinshi abakobwa bagiye baterwa inda si abo bose ndiye urumva baza bose bataka kuri mikoro bose baterwa inda ryari si muri ibyo bihe nyine mbere y'uno mwana nawe uri kuvuga ni mbere yaho noneho ibazo nk'abari bahari icyo gihe bose abo bitwa babera bose bo kwa Rikirik abo bari bahari ryari bera mwabonye kangahe kuvuga ngo nabamwiruka mwiruka mu ndirimbo ya Nuza ya pase byabaye kera byabaye kera kwera ko Super Evo iza ishingwa ni 2014 oya ni imbere ni imbere 2013 iza 2016 kuri 2015 muni muri iyo myaka eh ubwo mwa dapase bari barayimutekera we yarafite akantu none se we ndi ubonye cyane mwe ishyize ikiganiro nindi ukajya kubona ishyize ikiganiro cya kera yo kesi yavuzweho nyirubwita ayivugaho aranabikiriyaringa biranarangira ariko bacunze wenda hiti cyangwa se melody adukubisa kano kesi babarayizamuye ira kesi rero nikwifuriza melody byiza cyane ukumva ko melody arangira akaba ari za team nkuko nabibonye muri comment abege energy ati umuntu wahemuke wese yago ati ni ngombwa nagomba kujya down yakabye ibyo bintu babibonye comment zose ni big energy oya kuri channel yabanje gushyira ikiganiro ujye muri comment birebe ira kesi mbona itazamo ako se nk'umunyamakuru kira kiganiro abizi ko ibyo bintu byavuzwe n'inkiko n'izibikurikirane nuko aba hari impamvu nuko rane ikintu cyo gifatika gira ngo arabonye kuri ndimbati kese yiba ngo bari bamugezeho kigano cyarasotse iryo joro baraye bamutwaye none gute melody nayo kumwana imyaka 17 melody se yabareke ntabwo ni gute ubuzi neza ko ibyo bintu byavuzweho inzego nta kintu zabikozeho gwakaye umva karo nyine ko atari ukuri none se inzego n'ukabireka ukaza na ukubita ibintu ugomba gutera intambwe yerekeza muri ibyo biro koko atarateye intambwe oya ushobora gukora ikiganiro wowe muhiruka bati ngiye nafashe umwana imyaka 13 cyangwa ko baguhereza se nyine ikibazo ni iki ngaho uzabikenesha ugomba gutera intambwe arayiteye niyo abo nyine umunyamakuru akayumva ko ibyo bintu ari ibihuha ahubwo naza zigushaka kugira ngo none se ikibazo cyari ni iki na nyine ubwite bashinja ko yateye inda kwako nabimenyetse uyu munsi bigaragaza ibyo nabuze nkubwira kare nayo yaravuze ati kwako tugiye gupimisha kwako nyeka ko mu bintu yagiye avuga ati akanye kuba araryamanye n'uri ya mwana umva ariko habayeho uwateye intambwe mbese ibyo nibo ngo ubabaye ni ubanduruji ubabaye yigeze atera intambwe yo kujya kurega umuntu kugira ngo bakoreshe ibimenyetso koko barebe koko umuhungu niba atarengana ahubwo none basanga arengana nawe akarenganurwa byarakozwe byabaye kuko kesi yari imaze igihe kesi yari imaze igihe ibyo rero bimeze nka kwa kundi ushobora gusanga urwaye ukajya mu baganga ba gakondo wageramo ukuvuye ntuzamumenye cyangwa se ugasanga uyu munsi wivurije hano ejo wivurije hariya ejo wivurije hariya wajya kure ugasanga urakize ukibaza ngo ninde wamvuye umva ibintu ukuntu yari babaje nta muntu washimira rero nawe situasiyo yari arimo icyo gihe yari imeze nk'uko ushobora gusanga wenda wayimuteye atari uriya ahubwo arimo kumubeshya ndetse iki gihe ntabwo ubizi ko haje amakesi y'abagabo barera abana batari ababo kandi ba nyina bazi base babo ibyo ntabwo ubizi ko bisigaye byaradutse ugasanga umuntu nyine ari kurera umuntu ariko avuga ngo no gusenya ibyo byabaye kuri platini ntabwo wabibonye tira si somo wayi mutesa ari hehe niyo mpamvu ndi kubwira ngo bino bintu bisigaye bisaba kugira ngo umuntu agire ute ushyiremo ubwenge cyangwa se ushyiremo common sense utekereze neza urebe uyu muntu ni nde tunaje ngo tubivugeho ngira ngo nange n'inama n'umukobwa gera kwa kundi twajyaga twandika nka umukobwa niwe ngo mwarya amatariki 10 na zingahe mwongere mwubure karindari zanyu nyamureka murebe neza mwajyaga mubyandika
ariko byabagaho ariko mu buryo bwo kwirinda nese ubwo umukobwa mu ryamanye ku itariki 10 nazinga z'ukwezi kwa kangahe turimo urumva agiye kubyara ku mezi 9 umwana avukira mezi 9 akabyarira 5 aje abyariye amezi 12 uwo mwana hari kiri kiremwa muntu uzi kibyara gutyo umva ko ni ikibazo nyine ni handi nawe wicara ukamubwira ati se mbwizo kore ninde hubwo ninde eh kwa kugiye dore ko none ndakize nubwo nawe tekereza ho neza ni muri ubwo buryo rero turage kuri kino kintu rero cyo kugura views bantu bitwa ba Decati ntago bari kubyemera neza Decati nawe yisizirangira arimo aravuga ati we Bruce Melody waguze views akerekana ko umuntu bita The Ben ngo niwe umuntu uri gupopinga ngo Kigali irandi we painting ngo niyo ya mbere ubonye ko Melody yerekanye kuri bwo urumva abantu bafite YouTube channels za music bo YouTube studio yabo bo gimeze mu nagari nk'iyacu bo babirekana umuntu uri kurebwa mu Rwanda cyangwa se no mu bindi bihugu by'ibituranye aberekana bwo urutonde rw'eseko aberekana urutonde guko bari kugenda bakurikirana muri bita Bruce Melody yarabyerekanye yerekana ko ari ku mwanya wa mbere na The Ben nawe arabyerekana yerekana ko ari ku mwanya wa mbere unavuga ati se ibyo bintu bimeze gute Decati azavuga ati umuntu bita Melody arimo arabeshya yanaguze views nyinshi cyane kubera ko no mu magambo ari gusacingwa Melody nawe urimo indirimbo ye niri no gukinwa no mu Rwanda nta bantu bari nagira hit naga no kuvuga ngo we nangira kumvwa n'abantu benshi iyo saga n'abenyaga ko nawe wabibonyeho dusanga dukirenga kuri kino kintu ikintu gihari cyo ni kimwe ni mujya ko kugira ngo barwanye Melody ni Melody uri gukora ibikorwa abantu ntibahite babikunda kubera ko kakanya Melody yazanye umuntu bita Joe Boy Kigali ariko batanye bavuga ngo Joe Boy ngo nahita heruka ngo yarazemye bakerekana ukuntu azabwa mbere mu Rwanda ukuntu byari bimeze bakanerekana nuko ejo bunaza mu Rwanda ukuntu byari bimeze bakerekana ko umuntu bita Joe Boy ni umustari ni umuntu ukomeye cyane akubwira washaka kubyitaho yarabaye ku muntu bitashage bigira nkaho ngo shage ngo yari yarazimye umuntu arakora arimo arakora ibintu bya danje ko niba ashaka kubyitaho akanya kwanye na byenami akora byo barumva ngo ni ibintu biri hito ngo views zagoze ese kwere kibu ni namara bazishobora kuri Melody bundi ni ukubera iki cyambere cyo izo saga zose ziba created kubitewe nuko bakeneye kucya kintu kivugwa niyo mpamvu naka kanye natwe turimo kubivugaho icyo ni icyambere cya kabiri kubijyanye no kugura views n'undi views ntabwo waziguruza ifite amafaranga yari bavuga ngo ni fake views ngo ni iki ngo hari zijyaho ngo zikavaho nyine ubwo biterwa naho uko waguze cyangwa se naho waguriwe nese we niwe urajya kugura ikintu cyangwa se amafaranga ugasanga nayo barayakwibye cyangwa se bakwiye mu buryo umwe cyangwa ubundi abantu batazi nyine guhahira kuri online nabyo bibaho ugasanga ugiye nko kuri site nawe ubwa ibahaba mamye nabo barakwibye wowe nguri kugura views rero niba araziguze na amafaranga kwako kugura miliyoni uyu munsi y'aba viewers kuri YouTube bigeze gutyo hafi muri miliyoni hafi 2 na 300 kwako iyo tugiye kubara kubijyanye no kugura ama views kuri YouTube duhera kuri views 150 nibura ziba zihagaze nibura hagati y'amadorari 3 n'amadorari 6 bivuga ngo kuri views miliyoni zihagaze miliyoni 2,300,000 aho waba uri hose muri kuri isi reka mbibare gutyo ariko ikintu gihari ni kimwe niba ari kuya amafaranga akayagura cyangwa se akazigura biri kutubabaza kubera iki nta muntu yaje ngo ayafote ngo ayakure mu mufuka ye ngo ayatange ariko kidushimangira ko yaguze views kandi tutabizi neza tutari turi none se ubundi mwe nyine ni mpamvu ushaka kubaza nanjye mubyemeza gute ko ibyo ibintu byabaye hari uwo muzi waje avuga ati ninjye wazimuhaye cyangwa se abereka proof yuko ibyo bintu ari wabimukoreye arega bino bintu nubwo abantu bamwe namwe bajye babyitiranya bino bintu bisaba kugira ngo ugire ute ukomvisinga umuntu kubera ko n'uyu munsi biragoye kuba Bruce Melody yajya gukonvinka undi muhanzi ushaka kuba wenda ukomeye kandi ukunzwe muri za Nigeria dufate kandi Davido oya Davido tuba tumetse wenda n'indi standard yendi iri hejuru dufate ba Kiss Daniel wenda abo bose cyase baruga bro ufite indirimbo ubwawe nago ufite indirimbo uriya muhanzi arakomeye wo muri South Soul
Yego. Afite izina ari hejuru. Cyane. Niba iyo yamaze gukorana no umuntu ukomeye. Ibaza niba iyo yamaze gukorana n'uzana na Bensoul. Ifite hafi miliyoni irenga. Yego. Ariko nanone bafataga iyo ndirimbo akabati indirimbo kari yizwi TikTok y'indirimbo ya kimwe inshuro nyinshi. Iyo yageze miliyoni imwe mu minsi ibiri. None se igihe cyo kubizwi ukiri yari yizwi kabitazwi ni gute yitaragira miliyoni kukira yakora na Bensoul na Bensoul ni ukuvuga ngo yari itaruzuza miliyoni mu minsi 6 mu gihe melody we mu minsi yari yamaje kuzamira reka ngo bazi ikibazo kimwe kano kanya cyoroshye hari ikintu sigato ikitubamo muri iminsi kitwa ngo ni peer pressure aho uyu munsi usigaye dufata ibintu biri kuri zino mvuga ngo na nyambaga bamaze kumakinga trend twe tukumva ko ari byo bintu bigezweho kandi koko biya bigezweho nk'urugero reka mwere ku kintu gitangaje cyangwa se gisekeje hari indirimbo ndi kubona akwano ku TikTok cyangwa se ku zindi social media bita Viviane bita Viviane nk'iri andirimbo nyirayo uramuzi none nabonye ari indirimbo ishobora kuba yarakozwe muri za imaze hafi imyaka irenga 18 Nindirimbo banza ari nk'iyo muri hehe muri Kongo. Ako ndirimbo rw'uguru Faransa utazi hantu barukuye utazi uryo rwaza munsi ruba trend ariko uyu munsi witwa Viviane imeze nabi cyane. Viviane. Oh Viviane. Ibaze nk'iyo ndirimbo. Nkoresha tito. None subwo mbwiza ukuri. Iyo ndirimbo nk'ubugiye gusanga no gucuranyaga mu kabari. Ibindi kubivuga none nyine nk'umuntu ukoresha social media kandi zihora uyu munsi. Ubwo Iri andirimbo fata ifoto irazi cyo kuri Viviane kandi ari iri trend kuri ma TikTok. Kandi umunsi tuzi neza ko TikTok naho kugira ngo ndirimbo yabi trend bisaba kugira ngo nawe usponsorize. Ora sponsoriza nuza yawe none niba ari ama change bakayakora none nabo bakagira ute bakayimakinga viral nyine kagoyinga viral amagana babahuko kuri social media. Urumva? Ngambira uburyo uzafata Viviane ukaza kwayihuza naruza nafata iyo foto. Cyangwa so fate indi ndirimbo nuza extra pressure ni extra pressure nguze ngo yihuze nanuza na print. Print ifite if the standard ya iriho if the audience ya iriho kwera ko mu Rwanda uyu munsi dukaba kaba miliyoni 15. Kenya bakaba hafi miliyoni zigera muri 57. Uganda bakaba Kenya oya Kenya ni 108 hafa katwa kubeshya abantu telefone yange no kuri kure ariko Uganda bari muri 47 kabikurebe Kenya bari muri 5 gutyo n'eshatu ariko ikigaragara nuko igihugu cya Kenya kiratusho audience nini iri hejuru niba mu Rwanda uyu munsi dufite abantu bangana n'ibihumbi 82 by'abantu bashobora kubakoresha smart Kenya ni 56 urumva papiraso yawo no ibaza abantu kano kanya bafite internet bafite ubushobozi bwo kwaccessing no kuri internet bo nibangahe tutagiye kureba abantu barebera kuri internet sa sita z'ijoro bategeje ya 1 GB y'ubu Uganda population ayiri muri 50 none byo tujye kureba abantu bakoresha internet rabyo byasaba ko tubireba urumva nyine ndagoreza ko imibare ishobora kuri koko yaguze views wera ibyo kugura views byitsa twere no nacyo bindeho ubwo kuyigura nuko we afite impamvu afite expectation ize z'ibintu agomba gukora tujye kuri job boy kwere cyo melody no job boy umunsi ko yaza mu Rwanda n'ubundi ko muritera muhamagaye melody nurenze aramurusha izina barana n'abantu bataye batakaje hit byo no kubera iki kuba job boy yaza mu Rwanda n'ubundi style nuko azi neza ko Bruce Melody job boy yamurusha izina style uyu munsi Bruce Melody arimo gukora album igomba kuzasohoka kandi buri album y'umuhanzi ivikagira ibigomba kugaragaza cyangwa se kubiriho n'abahanzi bakomeye azavuga ati nibura iyi album nibisotse urunza runaka na runaka ninyereza n'umunaka yumva azabona ko nanjye ngize ute ndenze urumva rero kuba umuntu ashaka kubufatira undi muntu indege iki transport yose akoresha niye ibiki byose mbese aramufite mu biganza bye uwo muntu ni gutuma uzi neza uri kuvuga ngo umubare urapfuye uramutse upfuye ku giti cy'endoza bizagaragara ariko ayo mafaranga yose nta muntu yaje ngo ayafate igiti akubwira ati nguri zo basi miliyoni ayishoremo we afite umubare we afite ibyo yatekereje azi brand y'umuntu afite hano mu Rwanda uko ameze cyangwa se uko angana azi nicyo amwe expecting aho naramuka zamuse cyangwa se ageza na Nigeria icyo kintu gihari
reka ngubaze kino kintu harabana n'icyo cyabiteranye ibintu urabona saga gukiba yabaye kuvuga ibintu byiza cyangwa se bibi bakavuga ku muntu bakabyita ko umuntu ari gutrendinga cyangwa se birutuma ibikorwa yakoze biba trend bino bintu niko bibona cyangwa bino bintu bigenda bigabanya agaciro k'umuntu mu buryo umwe cyangwa ubundi aho ugasanga wenda wa muntu we ari kugenda wenda going viral mu bindi bice ariko imbere mu gihugu naba ari gusa nkaho ari umuntu uri gufatwa nk'umuntu wa danger tuvuga urugero Bruce Melodie nosaga we na The Ben bintu bahora bamuvugaho bikini bikini cyase no kumushinja ko ashora intambara kuri The Ben cyase kuvuga ko bishyira abanyamakuru ngo bavuge neza banagwanye The Ben yego bira bintu wabonye bitsa nkaho bitatuye melody tutamufata nk'umuntu urenze cyane bikaba ari akantu runaka byamugabanyirije kubera ko nimba yuka melody wo muri covid akubita za saa moya akubita imizigo buri kanya tuba twamaje kubona ko melody abaye umuntu wundi ariko haje ibindi abantu bitwa ba dekati n'abandi bagenda bari kurimiriro kuri melody melody mu byukuri afite abantu bamukunda ariko iyo urebye mu ishusho ngari usanga abantu basa nkaho batangiye kufata nk'umuntu usanzwe n'ubu birebura birebera no kumiziki ye ngirandi bo bita Soweto ifite miliyoni 2,200,000 nagari ko byakagenze abana nga bakurisizi baba baratumbagiye bakora indirimbo zinasanzwe n'abantu bani banayikunduka sa ifite miliyoni zingahe melodi yarakubita umuzigo ukagarukira muri miliyoni 2 cyangwa se ugasanga no muri miliyoni 1,000,000 mu byukuri byana ngo byo byaba ari ikibazo kandi mbere byasaga nkaho byari bitandukanye umuntu yabaga ari hiti akinywa everywhere ubona ko n'abantu bamwishimiye banamukunze zino saga zitaraza wowe ubona gute tugende tunasaninga gute ariko kuki mwumva ko bashkwana cyangwa se wumva ko bashkwanye cyangwa se mukubiye ni mubivuga ngo wenda ngo ahora bashkwana reka turebere nko mu bihugu byo hanze ho showbiz wayo yateye imbere uzi neza ko buri ikintu cyitwa trend ho kigurwa cyangwa se gishyirwa amafaranga kuryo umuntu ashaka kuza akagura nka nuzaya akagura nk'izina ryawe n'ese byo nibyo bavuga ngo Tupac ngo yaragurishijwe ngo wamuhaye kuzamana imyaka 100 atongiye kugaragara aka kanya ukeka ko umuntu waba mutanze amafaranga nibyo byara nabayeho n'urugero cyangwa se nibyo numva ukeka ko uyu munsi wenda tungutse cyangwa atayabonye ahubwo igihombo ni cya Tupac iki kibazo gihari ni iki kuki mwumva ko bajwanye kandi ushobora no gusanga bari abahungu ushobora no gusanga bahura n'ahantu wenda bakanagana bakajya bavuga atari ku mwana turabona ukuntu tuba dutwika kuki mutumva ko nayo showbiz bari gukora cya mbere cyo n'ahantu mwigeze mwumva bahuriye umwe agakubita undi urushye cyangwa se agacura undi mu maso hari abo mwigeze mubyumva naho icya kabiri ni iki niba The Ben ashobora kuba agira gutya agapostinga indirimbo ya Bruce Melody kuki utumva ko wenda yaba yacitswe cyangwa se yaba yatatiye igihanga avuga ati nta karimbo shaka ko mukaritasi numvise ari keza kandi aka kamuce kakaba gapostinze gutyo kuki ibyo mutabitekerezaho njye ku giti cyanjye nta kibazo mbibonamo ahubwo ikibi nuko byaba bibyara ikintu kibi ahubwo nuko abantu bitwa ko babakurikirana ahubwo mwe mushaka kugera mu bagonganyishe mu bakubitishanya imitwe kandi bo nta mitwe ari gukubitana nwigeze wumva umwe afata mikoro ndagafata mikoro avuga ngo ikingo nyine akavuga amagambo atari meza kumwe ntabwo murabyumva ahubwo ibyabo biba kuri social media ariko nyuma after social media ntabwo muzi umubano wabo ukuntu babanye gute chati yabo nawe urayizi koro bahamagara nabagiye kuguha bagiye guhamagara baguhamagara bavuga ngo gwino wumve ngo melody ngo turi kuvugana cyangwa se ngo turi kugira ute bino bintu bisaba kugira ngo tubigende mu gakeya ahubwo bisaba kugira ngo ahubwo natwe dufunguke amaso ahubwo twitegereza turebe ngo ese koko nta kintu baba batwishamo cyangwa se nta kintu baba badutsimba nabyo kubarwanyisha The Ben ni umuhanzi mwiza Bruce Melody ni umuhanzi mwiza reka dushyikire ibikorwa byabo byiza ahubwo nese nta kintu bonabe mwangirizaho wenda nk'umuntu ureba bino bikorwa bye cyangwa se umuntu bikurikirana yaburara se muri mu banyarwanda bareba ibyo bintu kwiterambere ho abari gutera imbere aratera imbere kubera ko arategetinga isoko ryo hanze kandi biri cyane mbere cyo melodi mbonamutse mu mafaranga arayinjiza ahubwo se mu Rwanda The Ben byatuma mura se mu Rwanda ubibona gute ubona nta kintu cyahindutse nibyo navugaga nta kintu cyahindutse kubera ko byose niba nibi ndirimbo amaze kugera miliyoni 2 ntago ifite ibihumbi 10 niba The Ben nawe iri anirix yasohoye dukitegeje kuzabona video yayo
Ese bo The Ben we ano nazagira zingahera. Yo kuki mutaba mu mitekerezo. Ubwo se aho ageze miliyoni none ubwo nimwamusekara, muvuga ati dollar Bruce muradara kurushije we. Nawe ni umuhanga kugura views. Aba yasigura ubwo nazaka kuguza amafaranga uzatwica utubwira ati rero dore yanguje ariko yanze kunyishyura none tumenye yuko burya wari wamugujije amafaranga yo kuzagira ute kuzagura views rero mugi uzi neza ko uzimugurisha ni mumuzi ahazigurira ni muhazi nura mufata yagiye kuzigura naga ari ubufagiye kugura mureke The Ben mureke Melody bakora umuziki ubwo dukomeze dutumbagire ejo ndi tuzumva wenda na album ya The Ben abahanzi kwize kumva arimo bati wa Savage nabande bari kuri album ye tugize imana tuzabumva bariho cyangwa se ushaka gusanga bashaka kugira ngo nyine bakomeze bubake yego kwa kwikomeje kubaka zino social media cyangwa se uzikura ama trend nazo ubwazo zirakumenya zirakumenyera cyane kandi njye kwandikamo Ben hagetazaho na D nayiraza yego hano njya kwandikamo dream tuvuka bagamukamo dream native kaza kandi harimo hari nabandi bantu bitwa ba dream yego hari cyo ufite warenza do signing out nakiri cyo narenzaho nuko ikintu gya ni kimwereka dushyikira ibikorwa byacu ubwo duteze imbere ibikorwa byacu aho kugira ngo turangwe n'amashyari cyangwa se wenda byane bavuga ngo no kubangamirana ahubwo twe twubaka ibyacu ubwo bizanatugeza ahantu heza ejo tuzabone The Ben ari kuri platform runaka cyangwa se ari ahantu runaka ejo tuzabone Melody ari kuri imbere ahantu runaka ubwo bose barimo gusenyera umugozi kwa ko turimo gusenyera umugozi umwe Rizwarez Dream TV Maisha Entertainment muri mushya kurasa subscribe like share na comment 35 kuri 5 jablesio